indogobe n'umuntu. Umuntu yajyanye indogobe ye kugura umunyu, hanyuma agaruka awuhekesheje iyo ndogobe. Yumva umutwaro urayishengura ndetse igiye kwambuka umugezi igwamo. Umunyu wikubise mu mazi urashonga, maze noneho umutwaro worohera indogobe. Irishima rwose ikomeza kugenda. Ngo yigire imbere, yitura hasi yigiza nkana, umunyu wose ushirira hasi. Nyirayo abonye ko yamwangirije umunyu nkana, nawe agerageza kuyihana. Ashaka umusenyi, arawupfunyika, arayikorera. Igiye kwambuka undi mugezi, yongera kwituramo, igira ngo biramera nka mbere, ikubita rwa ruboho mu mazi. Igize ngo irikorera, yumva umuzigo warushijeho kuremera, yicuza icyo yabikoreye. Shebuja abonye irembye, umuzigo winaniye, arayitura, umusenyi awukuramo. Ati, ngira ngo noneho wumvise. Ayisubiranye guhaha umunyu, agira ngo ayigerageze, ntiyasubira kubigira kwa kundi, kuko yatinyaga kuvunika nka mbere. Nguko uko ibyago bijya byigisha ubwenge. Ruzamenya gusoma u Rwanda, ruzafata ikaramu Rwanda. Uburyo ubwenge burarahurwa. Kandi subscribe kuri channel yacu Rwanda on Heart, wisomere imyandiko yose yo mu bitabo byakunzwe, igitabo cyo mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza, igitabo cyo mu mwaka wa kane, igitabo cyo mu mwaka wa gatanu, ndetse n'igitabo cyo mu mwaka wa gatandatu. Ni ibitabo akenshi utasanga ahandi hose, ndetse ni n'imigani ndetse n'imyandiko inogeye amaso. Kangura ubwonko bw'umwana wisomera iyi myandiko yakanyujijeho, ndetse aho ireme ry'uburezi ryari rishingiye. Ni kuri channel Rwanda on Heart. Kanda subscribe, ukande like, ukande share. Ufatanye burambye guteza imbere, tuzagushyigikira pe.